yarakuzaniye mbega icyaka nzange bikunde ngomba kuba icyaka ni atatu to kuba kunzi ba filime z'inyarwanda ishalide ndiyoberanya paka nwaye inzoga tu uko byagenda kose ngomba kubona inzoga ndaza kwiyoberanya akomana amavi ndakwisabye wa gahungu amafaranga ninjije mbega amafaranga ninjije mu minota mike maze kwambara ijipo coming soon don't miss is it za filime zigezweho ku bakunzi ba filime nyarwanda yageze guca napfuye we akimbwe kashobotse we bamufashe Ishali the talent show entertainment. Ishali the series coming soon. Dummies. Kora subscribe kuri Kasamutwe TV show. Cigarette peena. Cancer ka karan aur janleva hai.